turabasuhuje bakunzi ba radio na televiziyo Ikamba, muri kumwe nanjye Jean Paul Ntagara ubasuhuza kandi ubifuriza ibihe byiza. Kuganira ku ngingo itoroshye aho FPR yahindutse isiharusahuzi, agatsiko ka FPR kahindutse isiharusahuzi mu mitungo ya leta, mu baturage bakaba basahura amanywa nijoro. Tukaba rero twibaza impamvu cyangwa se twerekana impamvu imitungo ya leta kuva FPR yakwinjira mu gihugu yavuze kwije guhagarika ibyo bintu by'ikene wabo ruswa, ngo byari byaramunze leta ya Habyarimana, bakabiririmba mu ndirimbo, bakabivuga muri politike, babyigisha abanyarwanda ndetse birabacengera. Hanyuma rero aho igereye ku butegetsi FPR ihinduka ingoma ya Habyarimana yakombye, sinamenya inshuro byikuba uko zingana, kugira ngo umuntu abe yavuga ati ntitwanagereranya kurikije ibyo bavugaga n'ibyo twibonera n'amaso yacu uyu munsi. Muri iyi minsi rero nibyo tumaze iminsi twereka abanyarwanda, tubereka ko FPR yabeshya abanyarwanda, ko FPR ari yabaye umushinga wahombeye abanyarwanda, ugahombera n'aba FPR ubwabo, ugahombera n'isi yose muri rusange. Ibyo tumaze igihe tubyerekana mu cyo twita mafia. Buri wa gatandatu tubagezaho mafia ya FPR, twabagejejeho mu makoperative, tubagezaho mu gutanga akazi, tubagezaho mu bigo, mu mishinga. Ubu ngubu noneho twinjiye mu bigo nyirizina bya leta ndetse no mu baturage. Twerekanye mafia ya FPR mu bice byose bitandukanye, twerekana uburyo igenda yiba abantu, ndetse n'ejo twari mu kiganiro cy'ingabo aho twerekanye ko FPR ikora nka mafia, kuko mafia niyo itajya ishimira abayigiriye neza, ihora iteka ishaka kunyunyuza kugeza ku mutsi wa nyuma ukirimo ugitera, kandi iyo imaze kukunyunyuza irakujugunya. Ibyo rero twarabyerekanye, twerekana inshuti zacu, abavandimwe, abaturanyi bo muri Kongo bayifashije kuva urugamba rwatangira kugeza n'uyu munsi. Turacyerekana abantu ba FPR baturuka muri Kongo. Ejo bundi twerekanye abo muri Finland bakorera FPR, bakaba abenshi biganje mu bakongomani. Tukaba twaramaze kubona ubuhamya butandukanye bw'abantu baho batubwira bati ntimwibeshye rwose, bariya ni abantu bamwe bari mu nkambi za Kiziba na hehe hose, n'abakongomani ariko bigize abanyarwanda ku ngufu kugira ngo bakorere FPR. Ibyo rero abaduhaye ubutumwa bwabo turabashimira cyane, bamaze iminsi badukurikira kandi bakosora ibyo bya mafia. Tukaba twaramaze no kubona izindi information tuzabagezaho ku wa kane. Tukaba kandi dusaba ko abo bantu bakwihagararaho, dore ko twamenya amakuru ko ngo abo bagiye ziriya mafia zagiye kwifotozanya na Biruta, zirimo guhiga abantu bose ngo zikeka ko aribo batanze amakuru. Aba rero nabarangira ko bajya kwisomera ku kinyamakuru The Rwanda, amakuru yabo arahari yose, banayatangaje mbere yuko tuyatangaza. Icyo baduhaye amakuru no kutubwira amazina y'abo bantu. Nkaba rero nabwira abo bantu bose ko cyane cyane atuye muri Finland ndetse no mu Bubiligi n'ahandi, ko ari amazina ntabwo ari ay'abantu bo kubahungeta, ahubwo nimwe mukwiye kubahungeta. Muyafate muyajyane mu nzego za polisi, mubereke ko bari abantu bakora Kigali, kandi mwishinganishe mu nzego zibegereye. Ibyo ni ibintu byoroshye, polisi y'igihugu murimo zirabikora. Hano muri Canada byarakozwe, abitwa bakayijamahe bariya twavuze ubushize bagiye mu nzego za polisi kwisobanura. N'ubundi bizakomeza ntibizahagarara. Mukomeze mwerekane ko mushyize hamwe, abanyarwanda bari hirya no hino mushyire hamwe, murwanye iyi mafia ikomeje gucengera, ikomeje gushakisha uburyo yahitana abanyuma, dore ko yasenyutse. Reka rero tugaruke ku murongo w'ikiganiro cyacu. Ubwo bwari nk'ubutumwa duhaye abo bantu, tubabwira ko tubazi, liste yabo turayizi. Umunyarwanda wese uzagira ikibazo muri kiriya gihugu tuzi abo tuzakurikirana abaribo. Namwe mutuye muri les pays Scandinave, mukomeze mwungu ubumwe, murwanye bariya abantu baza kubagirira nabi, mwihagarareho, mwirwaneho. Madamu Marija. Urakoze Jean Paul. kuvuga amafi ya se wakagira imana we noneho ko bageze naho bari kurya za
ya gitaminsi bagiye kurya ibigiye kubarundura urabona ure muturage isa kuriya ukirirwa ujya kumwaka amafaranga aho kumufasha yewe bageze ku buce ariko se ubundi ariya amafaranga ajya hehe yewe ndibaza ahantu rwose inkotanyi iriya nzara bafite itazapfishize ngo Magayane yaravuze ngo rwa bujindiri rurya karibwa n'akataribwa kandi ngo ntiruhage imyaka 31 ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye kuko inkotanyi FPR tubona uyu munsi cyangwa twanabonye ikiri no mu ishyamba ziko yafashijwe n'abanyarwanda ariko abantu baragira ngo ni abantu yenda bakeneye inkunga ariko uyu munsi ikigaragara ni iki ikigaragara nuko mbona ko ari abantu bafite gahunda yo kunyunyuza bakanyunyuza kugeza igihe abanyarwanda bazicara bakemera bakayoboka kubera ko nta bundi buryo bafite ariko nkabanshimira abanyarwanda noneho ko batinyutse bakabivuga urabizi ko igihe cyose bahoraga baceceka ubu rero kuba bigeza nuko noneho bibarenze bitagishoboka ikibazo uburyo bazabyigaranzura urabona barabwira cyuma kandi cyuma nugerageza mu by'ukuri kuba kugerageza gutanga amakuru nyayo ugaragaza isura y'igihugu uko imeze ko abanyarwanda babayeho mbese niwe muvugizi nawe aragerewe rero aragerewe sinzi ko bizatera kabiri kuko muri kiriya gihugu ugaragaza amabi yabo uwo nguwo ngo numvise bavuga ngo si n'umunyamakuru urumva batangiye no kumuhindura ko mbese bariho barashaka ibyaha ubwo rero abanyarwanda babimenye kuri yari we wenyine bari basigaranye ubavugira bamenye ko nta butegetsi cyambere bafite ko kiriya gihugu ntabwo ari ubutegetsi nta mutegetsi ushobora gufata abaturage akabanyunyuza kandi mu by'ukuri ubundi umutegetsi cyangwa umuyobozi tuvuge buri wese abyita uko ashaka n'ugomba kurengera abaturage ibya FPR ibyo rero ni amacuri abaturage nibo bagomba gutunga ariko nabwo ntago ari abanyarwanda ari abitwa ngo abategetsi bo amafaranga nta gatsiko kayatwara ahubwo icyo kayakoresha ni ikihe nk'uko wahoze bivuga nayirirwa bica nayirirwa batindahaza nayirirwa agura imbunda zo kubarasa agaburira n'izo ngegera zigomba gukomeza kumentona ubutegetsi bwabo mbese kugira ngo atagira unyagambura ngewe niko mbibona niko mafiya iri gukora ikibazo ni twebwe abanyarwanda dukomeje kubyemera ngewe niho mpora mpagarara nkavuga mbwira ukuntu ureba mbabarira warebye ari amasura y'abari abaturage wabibonye ko badafite n'isabune yo gukaraba umuntu udafite isabune yo gukaraba urajya ku mwaka 2025 aho we wakaje ngo biragoye ngewe nsubira inyuma nkibuka ukuntu abanyarwanda igihe cyacu twabayeho ngewe igihe cyanjye navuga ko nakuze mbona ubutegetsi bwariho namenye ubwa Habyarimana nta hantu nigeze mbona umutegetsi abingegera nk'uko FPR ari ingegera barebana n'ingegera Imana mbabare kubivuga gutyo hari n'uwo numvise kwihakwataka abantu ngo baratukana ntabwo ari ugutukana tugiye tuvuga ibintu mazina yabyo yakariho karavugwa ahubwo bajye bahindukira bajye kubwira abatuma tuvuga amagambo nk'ayo kubona ubutegetsi ari buyobo abanyarwanda iyo u Rwanda uyu munsi ruyobowe n'ingegera ko zira n'ingegera ntabwo ari abategetsi bambabarire ko umutegetsi numenya uko umuturage abayeho akamushakira ibisubizo ni nako kazi baba bagomba gukora ariko bahariya rero abaturage ngo nibo bagomba gutunga abo bantu ese bije z'igihugu inkunga bafata inguzanyo birirwa bafata hirya no hino zimaze zabaye umurengera babwiye abo baturage icyo bazikoresha mbere yo kugira ngo bajye kwaka amaturage ngo amafaranga ngo yejo heza wamugane se ejo heza ni ibintu biri furu FPR rero hari ukuntu igira ikigafata nk'ikijambo nk'icyo ijambo ryiza cyane ngo ejo heza mu maturage yabaza ngo no kugira ngo bazakugura isanduku yo gushyingura ubwo umva ngo
ejo heza ni ukugushyingura none se ubwo niba ari ukugira ngo yiteganyirize isanduka mbese muri make ni nka assurance ya vieillesse ahari sesa yenda aba ariko tubyita tugerageze kubishakira yakazina keza ko umuntu yiteganyiriza amasaziro none se amasaziro iyo uteganya amasaziro umuntu agira kontra hakaba hafi ukwicukurira ntabwo ari ukwiteganyiriza hakaba oya boko ubwabo ntabwo ari ukwiteganyiriza ni ukwicukurira ariko ndagira ngo ngerageze uriya Marija ibyo urimo kuvuga uriya mugabo yavuze ati ari ibintu baje bakatubwira bakadusobanurira tukabyumvikanaho izo kontrol urimo kuvuga birumvikana ariko ntabwo ari ibintu baza ngo baguce amafaranga nurangiza ujye kuyishyura urakoze oya bakabibaturaho ahubwo ntabwo ubundi mu by'ukuri ari ubutegetsi nyabwo izo inzego zabo ngo babegereje ntazi uko zitwa numvise noneho ngo bazita ngo niba ari sede niba ari iki batazi ni sedo ngo sedo ni hari ibintu byinshi cyane hariya bagenda bazana ni imisega ntabwo ari abantu kuko abo bantu bakabegereje mu by'ukuri ni abakagombye kujya kwigisha abaturage bakabigisha gahunda bafite n'icyo zigamije noneho n'ayo mafaranga ariko nta nubwo bakagombye no kuyabaca kuko umuturage icyo ashinzwe ni ugusora wa musoro tuzi kandi wa musoro akaba ari uzavamo bya bikorwa byose bazakorera mafiya rero nyine yo ni ugusahura ntibarusahurira mu nduru ni amasega sinabona uko mbyita ariko barangiza bakaba baranatubeshye ngo harya ngo baje ngo gukuraho akarengane no kugira gute ubu se ndibarije umunyarwanda umaze imyaka 27 abanye na FPR ukiciye muri ruriya Rwanda yenda wagize amahirwe yo kuba yarabonye ingoma yavuyeho ubu we ntabwo yarakwiye kwishakira igisubizo akareba ko aba bantu ari ababeshyi nta kintu cy'ukuri namba bagira mu kanwa kabo ahubwo noneho abanyarwanda bagahaguruka bakavuga bati muve mu nzira kuko ntabwo tukibakeneye ntacyo mutumariye murabo kutwica gusa murakoze abandi ntibakomeze yego urakoze cyane Marija ejo nigera mu bibazo ya leta yananiwe gukora bariya abantu bari muri FPR bazatangira kurebana wowe watwaye ibihe zana ibigi kugira ngo bashobore gukora ninde uzabibona wawe undi watwaye byinshi bimwe baranabitwaye byagiye n'ahandi bazi naho kubiteranya n'icyo kizaba ikibazo hagati yabo kugira ngo bongere babigarurire bashobore gufonkisiyona izabagora ibyo rero bari gukora barimo bari mwarimu biri kuvuga dutangira hari inkuru twatangira y'isi yarusabo ntabwo FPR ari isi yarusabo ahubwo FPR ni isu ni isaburya iyisahuye hari ahantu icukura ikagenda ikabiharundi ibintu byose ku buryo iyo ushoboye kuvumbura wa mwobo wayo aho yihisha ushobora gucukura ugasanga ibyo yatwaye byose birahari ariko FPR itandukanye n'iyo saa kuko ibyo yibye FPR ntushobora kubibona FPR ni isura ahubwo ya yindi isambira byinshi igasohoza bike iriba bikagenda ikabirangiriza mu kwica abantu ikabirangiriza mu kohereza ingabo muri Mozambique muri Central Africa irajya kwiba muri Congo iracukura amabuye ariko nta na kimwe itunze n'isuri byose biragenda ahubwo navuga nti ese ejo nibava ku butegetsi mwavuze ko aho bazatura ni Mageragere ariko se Mageragere bazahakora iki Mageragere bazajya muri ya mirimo bashyizeho muri tamusimbura gifu bagomba kuzakora iriya myenda yose ikishyurwa bagomba kuzabikorera ibyo bazaba basigaranye bazabigarura ibisigaye bitazaboneka bazakora imirimo yo kubigarura ibyo babe babyumva babe babimenya babishyira mu kuko barimo bariyiba ntawe bari kwiba abanyarwanda rero nibabe maso batangirire hafi hakiri kare ntabwo nabivugaho byinshi mwabivuze kugira ngo dukomeze ibyo umuntu yavuga ni byinshi kandi ariko ntabwo nshaka gusubiramo gusa ndagira ngo mbabwire ko FPR ari isuri kandi FPR ikaba ariyo iri kwiyiba niyo leta
iri kwiba ntawe iri guhima gusa nyine abaturage bari kubikoreza urusyo muri kino gihe babambura utwo bafite ariko ejo nibatabona utwo bazabakuraho bamenye ko bibareba kandi kugira ngo bazongere kubigarura bongere kubishyira hamwe aho babijyanye bashobore gukora ntibazabishobora. urakoze Tarisisi. Isiha rusahuzi iriya siha ya FPR ni isuri se harya buryo yikushyuye ukajya mu gacyamo yagutwara ikintu irya hepfo yibikushyurana n'ubisanga yora ubanza tutazayibonera izina riyikwiriye. Bikeya nibyo navuze ko isohoza bikeya ibyinshi biba byagiye ntabyo wabona. Okay, murakoze cyane. Iyo ubibiye ugafatwa barakwigurutsa da ibyo byamenyekanye muri bya bihe binagwaho akurwaho huti uwo ni umuntu uri mu Rwanda watubwiraga arimo kuduha donc amakuru atubwira uko byifashe ashingiye kuri bya bindi bya binagwaho yari igisambo cya Jeannette byose nta muntu utabizi uburyo bibanaga iriya mishinga uburyo bibye mishinga ya Supanet uburyo nta kintu na kimwe binagwaho atibaga ashyira kwa Jeannette Kagame cyane imishinga irebana na sante ahantu hose hari ifaranga biriya bigo bya Global Fund biriya bigo by'imishinga ya sida biriya byose Jeannette na ntuza na binagwaho barayariye amafaranga menshi cyane. Hanyuma rero hakaba hari n'umuvandimwe wacu wifuje kugira icyo avuga kuri cyo twavuze muri iyi minota twahariye gutanga ibitekerezo. Reka tumwumve nawe agire icyo atubwira. Komera cyane uratwumva? Ndabumva amahoro. Amahoro ijambo ni ryawe watanga igitekerezo turi kugana ku musozo. Murakoze igitekerezo ni mafiya itumereye nabi. Imereye nabi igihugu nuvuga ngo FPR ni mafiya ni agatsiko k'abagizi ba nabi gusa hitandukaniye n'izindi mafiya buriya mu isi hari mafiya 3 zikomeye. Hari Italiyani ikorera mu mijyi myinshi ikomeye ku isi, hari yitirirwa abashinwa. Turakumva komeza. Hari yitirirwa abandi bo muri Amerika y'Epfo. Ariko nekereza ko iyo mu Rwanda uko yo ifite igihugu imaze guca kuri izo 3 imaze gukomera kuzirusha ko yo ifite n'igihugu. Rero hari igihe twibaza ibintu FPR ikora ariko FPR ibintu ikora ushatse wabirebera mu ijambo Tito aheruka kuvuga. Nukuvuga ngo bo bantu baje baranonosoye umugambi wo kuzamara abantu bari mu gihugu noneho igihugu bakagituramo bonyine abashoboye gusigara kuko nabo barabizi ko batapfa kwica abantu ngo babamare hagasigara bamwe bakeneshejwe bemera kuba bagaragu. Ariko uko imyaka yagendaga ishira babonaga umugambi nyine barimo bawugeraho kugeza rero muri iyi myaka ya nyuma batangiye kubona ko ntibakibishoboye. Birimo birabananira birimo birabacika kubera ko imigambi abantu bategura siyo Imana iba yarateguye. Rero abari mu butegetsi uyu munsi ni nk'abo wenda bavuga ni urugero natanguriya Murangira wo muri RIB ubona wenda n'umugabo w'imyaka 40 wenda yaje mu gihugu ari umwana w'imyaka 13. Nuvuga ngo abatutsi b'abavantara nibo bigisha biriya Tito yavuze. Do bigisha urwango nuvuga ngo niyo mvu umurengero uzarebe afunga abantu ntacyo bimubwiye n'abazize ubusa kandi urabona ni umuntu w'urubyiruko yagombye kubasobanukirwa. Ariko kubera ko ideology yabatobye ubwonko nawe mu mutwe atekereza nka Tito kandi ari umwana w'imyaka 40. Rero ibyo bakora nicyo kibibatera nuko bigijwe kuzaza bakarimbura abantu bakabakenesha bakabavana mu nzira noneho bagatura mu Rwanda bonyine ariko ibyo ntibizashoboka. Rero nta kintu na kimwe FPR ikora mu Rwanda. Ikintu ikora mu Rwanda kiba gifite wenda reka tuvuge ngo ibice bibiri. Izana ikintu ariko kugira ngo kigirire inyungu z'ubutunzi abavantara
cyangwa se n'abandi bahindutse kuko ari tuvuga ngo abavantara ariko hari n'abari mu Rwanda bahisemo kwinjira mu idini ry'ubuvantara kuko ni ideology umuntu ashobora kuyumva akayijyaho akayemera. Noneho ibyo bakora byose niyo mishinga twahoze tubona mu makuru nuvuga ngo baza bafite imishinga bazana uvuga ngo twice uwari uri mu gihugu dukize uwarujemo. None uko imyaka igenda ishira niyo mpamvu rero uyu munsi ugasanga abantu baje mu gihugu nibo batunze, abari batunze mu gihugu nibo bakennye. Kuko ntabwo byumvikana ukuntu abari mu gihugu bakennye kandi bari banafite, none abinjiye ntacyo bafite uyu munsi bakaba aribo bafite kuko niyo systeme yabo. Rero FPR inkotanyi ni ikiza, ni kimwe na covid, ni ibinyoro, ni akaga twagushije. Nuko ikintu na kimwe twabategezaho ko ntibashobora guhinduka. Buriya guhindura ideology biragoye. Donc ideology avuga ngo ingengabitekerezo kuko niba barigijwe ngo muzamara abantu abahutu n'abagome n'umututsi uvugira abahutu nawe ubwo ni umuhutu, umututsi wari uri mu Rwanda nawe ubwo kubera icyo atahunze nawe ni umuhutu. Donc ikintu cyose banze gihita kibahutu. Noneho ariko ikitangaza ubujura bwabo bariba buri kintu, bakiba abantu bazima, bakiba bapfuye yewe, noneho bakwica uri umuhutu amagufa agahita abamatutsi bakayajyana mu rwibutso. Ni ibisambo, ni mafi nizo ndatwa zakiriye ibyo bitekerezo ariko zigomba kwica abantu. Kwica ntago bibateye isoni, niyo mpamvu kwibaza ibyo bizabatera isoni. Nta kibatera isoni habe na kimwe. Kwanika amagufa y'abacu sibyo bibateye isoni kuko ababo barabashyingura, abo mu Rwanda ntacyo bababwiye. Uvuga ngo nta soni bagira. Abantu rero batagira isoni, batagira ukuvuga batanga umugayo, nta kintu na kimwe babategerezaho kizima. Rero avuga ngo rwose dukomeze tubwire abari hanze, tubwire abari mu gihugu ko bari mu gihugu bari barabujijwe kuvuga no kumva cyangwa no kumva. Rero ubu hari akamuri gatoya kuko abari mu gihugu nabo bashobora kubona amakuru cyangwa se nabo bakanyura mu zindi nzira bagatangaza ibibabaho. Noneho abantu bose bakabimenya, amakuru agahererekanywa, abantu bakamenya yuko FPR yaje ari kirimbuzi, yaje ntihinduka uko yinjiye yica niko ikica nyuma y'imyaka 30 kandi nta ntambara zihari. Rero ni uko imeze, iriba amafaranga ikajya guhisha, iriba ibintu ikajya guhisha, iriba imirambo. Dore n'umurambo wa Kabonyori barawuribye, nta uzahuri barawiyibye. Donc nta soni bagira, nta dignité, ntabwo n'umuntu yakora tumushyingure birangira. Ubwo inyungu zabo bazakomeza bavuga ati tumubike ariho bakomeze bakora amakosa bagomba gukora. Rero nge muri make wavuga kuri mafia ya FPR yewe topic wavuga, hari umusaza wavuze ati navuga amezi 6 nayo ni make. Muzaba muri aba FPR nimara kuvaho noneho abari bayirimo barimo batubwira ibyo yakoze, niho bitabo bizandika. Ubu ntacyo turame. Rero ndagiza nkavuga ngo ndahamagarira rwose abantu bari muri iriya leta ya FPR batari muri ideology ya kivantara kugira ngo bitandukanye nayo. Ndabizi ko bumva ibi biganiro, abakora muri za presidence, abakora muri za police, abakora mu ngabo, abakora mu bigo byose batanga amakuru agire bitandukanye nabo na kariya gatsiko. Kandi igihugu ntikizibagirwa umuganda wabo uzandikwa mu bitabo, izina ryabo rizandikwa, bavuga yuko ari abantu banze ikibi, bakemera yuko u Rwanda ruturwamo n'umuhutu n'umututsi n'umutwa ndetse n'umunyamahanga wishimiye kuruturamo, kandi buri muntu akarwamo afite uburenganzira bungana n'ubw'undi. Rero n'abaturage gukomeza bakirwanaho cyane kuko njyewe ndi umuntu wizera uba no mu madini, nkavuga ngo twibohora amadini kuko niho hambere FPR yatuboheye. Kuko amadini aratwigisha ati rwose mwisengere ubundi Imana izabikora, ariko ntabwo Imana izabikora byonyine, hari ikintu ishaka ko natwe dukora kugira ngo ibashe gusoza ibyo ikwiriye gukora. Rero tubanze twigobotore abo bantu batuzirikishije iby'amadini. Niba umupasitoro atabavugira mumuveho, niba karidinali atabavugira mumuveho, nta nshingano mumufitanyeho nawe. Ariko umupasitore, umubishopu uvuga akarengane kanyu mumugume. Kandi rero mu Rwanda
simpamya ko ari benshi kuko bose babaye indyarya leta yarabashimuse bagurishije imitima yabo kwa Satani. urakoze cyane muvandimwe, urakoze ku bitekerezo byawe utanze byiza cyane. ndangize mbwira FPR ko umukino irimo muri kino gihe wo guhungeta gutera ubwoba abanyarwanda cyane cyane abanyamakuru cyangwa abaharanira uburenganzira bwabo, mwibwire ko ibiri gukora ari ukwikinisha, aribyo nakwita masturbation politique, kandi nshimira abanyarwanda ko bahagurutse guharanira uburenganzira bwabo. Mbasabe ko bakomeza ko nta gusubira inyuma, kandi intsinzi turi hafi kuyigeraho. murakoze. urakoze cyane no gukoresha neza umwanya twari tuguhaye. Madamu Irimine, jambo ni iryawe. murakoze, ndashima cyane ukuntu ibiganiro byagenze neza, ndashima n'abatanze ibitekerezo, ariko nshishikariza cyane buri munyarwanda wese ko agomba kwikura ingoyi ku gakanu, akanga umushikamiye, agakomeza akaduha amakuru, akaharanira uburenganzira bwe aho buva bukagera, akaharanira kwishyira akizana, u Rwanda rw'ejo rukongera rukaguma uko rwari rumeze, amahoro, umutekano, ubwigenge, ndetse no guharanira icyagira umunyarwanda wese akamaro. Ndahamagarira abanyagikongoro cyane, bakunze kumpamagara, harimo nka 6, ndabashimye, bakomeze kuduha amakuru. Ndamaze kubona ko nabo hacanye ku maso. murakoze cyane. urakoze cyane, urakoze nawe gukoresha igihe cyawe neza, kandi nabo banyagikongoro nizere neza yuko impombo zagabanutse bakaba barimo kurya umuceri. urakoze cyane. Ego Madamu Marie Jeanne, nawe ijambo ni iryawe, segonda 20. urakoze Jean Paul, ndashimira nanjye bagenzi banjye twagiranye ikiganiro n'abadukurikiye, ariko nkaba nasoreza ku kantu kamwe uwo muvandimwe w'intervenye yavuze, uhereye ko bari guhungeta abanyarwanda cyane cyane bari abanyamakuru, ngo babafunga kugira ngo batagira umunota umwe wo kwibuka imfungwa za politiki. None nkaba mbona akarengane gakomeza kwiyongera, noneho n'uwakabavugiye bamufunga. Hari abanyamadini nabo mu by'ukuri bari bakwiye kubafasha no kubavugira, mukaba mugikomeza kujya mu misa, mukajya mu matorero, mukabitabira bakabitaba. Noneho n'ibyo biriziya mu bireke, mwicare iwanyu mupfe ubwo mwagapfuye kuko mutagifite barengera. Niba mutabashe kwirwanaho, muzabikora amezi 3, amezi 4, ibibazo byanyu bizakemuka. Murakoze, muhaguruke mwirwaneho, mwo gupfa mureba, mwo gupfa nk'intama, ubundi mwari mufite ababavugira. Ntabo mufite rero, uyu mugabo ngo arigira yakwibura agapfa. Murakoze cyane, mujye weekend nziza. Murakoze yewe, urakoze cyane kuri ibyo bintu by'abanyamadini. Aho kubwira leta yica, ahubwo hari aho mbona basigaye barengera ngo barajya gutuka Padiri Nahimana, ngo barajya Padiri Nahimana nta gihugu afite, ntacyo afite. Aho kubwira barimo kwica abantu bafite ingabo na polisi n'ibiki byose byica abantu, bararengera bakajya kwifata ibiganiro bifata amasaha ngo barimo ngo guhangana na Nahimana. Hari ikintu njya mvuga nti, hari abanyamadini tuzagirana ibibazo bikomeye cyane. Abanyamadini, ariko si n'abanyamadini gusa, ku ngoma ya FPR ibyiciro byose by'abanyarwanda bizagirana ibibazo n'abazaba basimbuye FPR ku butegetsi, kubera ko ntabwo byumvikana ukuntu abantu baba abakire, abantu bafite amafaranga, abantu bafite za societe civile, abantu bari barihaye Habyarimana n'ingoma ye bayiharamba buri munsi ngo irakora. Muramwumvise nk'igisigo cya Gasimba avuga amabi y'abategetsi, ariko umuntu nk'abahati wivugira umuvugo mu mwanya nk'umunota umwe bakaba baramunyereje, hakabura umuntu n'uyu n'umwe uhaguruka. Abantu ngo bitwa ngo bararengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu, iriya miryango yose itungo irarengera abacitse ku icumu, ubona barimo gupfa, bazagirana ikibazo na leta n'abazasimbura iriya leta. Ndabibabwiye rwose, ndabibasezeranyije, nta byo kuzongera kwiyorobeka no gukomeza kuyoboka. Abantu bahagamye Habyarimana ngo aragira ate ngo aragira, ariko inkotanyi zirimo kwica ku manywa y'ihangu, habura abantu bahaguruka ngo bavuge ngo bafite ubwoba, ngo bafite ubwoba se Habyarimana kuki batamutinyaga.
kuki batatinyaga Habyarimana bavuze bakavuga bagahaguruka bakavuga inkotanyi zikajya zikica abantu za Kibirira zigica bagaca inyuma bati bamaze abantu barwambuka bati bamaze abantu induru ikaba yose induru ikavuga ariko ubu bakaba bicaye mu Rwanda abantu bapfa babahanura ku mayetaje bagira gute babirebera shwi akabura umuntu n'umwe uhaguruka akavuga akabura umuntu n'umwe uceceka ahubwo bagakoma mu mashyi Kagame avuze ati kuki mutabica ngo mubamare kuki mutabyemera ngo mubi abo bantu bavuga ngo si umwicanyi kandi ari utangaho ariko abo bakoma mu mashyi ngewe nibo mfitanye ikibazo nabo abo bakoma mu mashyi nibo bamuha imbaraga nibo bamuha ububasha bwo kubikora baramutse bahagurutse bose bahasohoka muri iriya nama bagakora declaration ku maradiyo yabo no mu binyamakuru bakavuga bati ntabwo dushyigikiye ko umukuru w'igihugu aprononsa discours nk'iriya yo gukangurira abanyarwanda kwica abantu babagira bati niba bemera ko Kizito yahowe Imana i Bugande bakaba bamugira nk'umutagatifu abahowe Imana barwanga abandi bose kuki bo bumva ko batavugira abanyarwanda niba Imana barwanga basengaga ari imwe nabo bakabaho niba bivemo rero bave muri ayo madini baba abaturage basanzwe banywa itabi banywa inzoga basambane tubimenye ko ari abapagani ariko bareke kwiyitirira Imana kandi badafite ubushobozi n'ububasha bwo guhagarara mu mwanya w'abantu bemera Imana Bakristo nibareke gusenga Bakristo nibavadukire babaha akato ko ntacyo babamariye abantu gitwaza atoza umurongo buri cyumweru muri ZNT ukuntu bangana bari abantu ni source ya changement nibo abantu bashobora guhagarara bakanga ubwicanyi bakavuga bati no turabiramye abapadiri abasenyeri n'ibikanzu bambaye n'amavara n'ibiki byose bakizeho buri cyumweru bagasoma misa ariko bayisomera abantu bambuwe bafunzwe bajyanywe mu kasho bakicirwamo umuntu bakamwima n'umurambo ngo awushyingure hakabura umuntu usora ngo urwandiko ngo papa ngo kuri iki cyumweru ngo papa ngo yasohoye ngo ubutumwa ngo bugenewe abakristo bose ubutumwa bugenewe abakristo bose bariya abapadiri benshi ntabwo ari bose ariko aho amakanzu yabo agera ku birenge niho ubugome bugera hariya batwikirije ubugome ntiwabareba bose abenshi tuzagerana ibibazo rero kuko ntabwo ngewe numva umunyarwanda wo muri iki gihe ahantu ageze amadini yabaye uruvunganzoka akantu kose ni idini ni za dema izafunguye amadini zirimo zirayobya abanyarwanda umupasiteri wese ni bishop na apotre ni reverande ni ibiki ariko ntaburamo bishop ubishopa nyine akaba bishop umushumba barakwicira abantu buri munsi abantu baricwa n'inzara barabambushwa uri umushumba urashumba iki Yezu ngo ataye intama 99 ajya gushaka imwe none mwebwe 99 barazitwara imwe ikaba ariyo isigara yabira mukicara mu gaceceka tuzagirana ibibazo rwose nubwo umunyabagisha navuze ati nubwo ntagera muri Rwanda ariko nyine nakwifuje ko n'uzasimbura igihe napfuye ntakiriho azishyuza bari abantu bira bintu barimo gukora bafitanye urubanza n'abanyarwanda bafitanye urubanza n'Imana babishya ngo barahagarariye Imana izabashyiraho urubanza rukomeye mu bimenye kuri umuntu rwishyiriyeho urubanza barangiye kurwicira ba Musenyeri Mose ngo barabaririmba buri munsi ngo bahanganye na leta ya bo kambanda niba ari kambanda niba ari akora iki abakristo be barabica umusubirizo abasenyeri bagenzi be batabye gakurazo habe no kubaza ariko ibi bintu byarangiye bite ni ibintu babatanze yarahari kuko mu bantu bagiye kubanza kuneka u Rwanda mbere boherejwe na FPR kambanda yoherejwe mu Nyakibanda agiye ari umuneke ntabwo yagiye ari umufaratiri bisanzwe cyangwa ari yagiye ari umumaneko wa FPR ibyo ntabangare n'umwicanyi mu bandi dufitanye urubanza Sankara niwe ujya uririmba ati nzababaza ubwoko bwanjye mwishe rwose ibi bintu birakabije umuntu ni umucuruzi araterura amamiliyoni agahereza FPR ariko akaba yabura n'akamiliyoni kamwe acisha ku ruhande akavuga ati mundebere n'abari abantu turebe ko ibintu byahinduka ariko uguze ibipfunyika by'amafaranga bashyiraga inkotanyi ukuntu bingana inganda zarahombeye ku nkotanyi ariko abo bantu bari mu rugamba rwo guhangana na FPR bose bararira habuze ubushobozi bwo guhangana na FPR kubera iki kubera abantu bose banze kugira icyo bakora ahubwo bayahaye FPR
ibyo bintu rero ni ibintu abantu baza ubu, kandi igihe babona FPR isumbirijwe uzababona bose nari mfite agaproje hariya, nari mfite utuntu hariya, nta muntu n'uyu n'umwe ushaka gufasha ibintu ngo kuko ngo bigitaye ngo FPR iracyambaraga rega ngo ni mube muretse izazitakaza ryari, kwahubwo izubaka buri munsi mu gihe mwaba mudafashije abantu. Bo ijambo masegonda Mwemayire 20 nawe ugira icyo tubwira. Urakoze cyane. Mbere na mbere ndashimira uriya muvandimwe uhamagaye, mbese simenya niba ari mu Rwanda cyangwa ari hanze yarwo, ariko afite ibitekerezo byiza. Abanyarwanda tuba twabwiye ngira ngo ntabwo nabo barumva, ariko ngira ngo hari baracyafite gushidikanya. Wa mugani baravuga ngo FPR irakomeye, ntibazigera bamenya n'igihe yaburiye imbaraga kubera ko bayikurikira buhumyi ngo irakomeye, ariko njye nababwiza ukuri ko itagikomeye, kuko ibyayikomezaga hafi ya byose nta bihugu ikomezwaga n'amahanga ataremeraga ko ari abicanyi, yabatwikiriraga ibyaha byabo. None basigaye bababwira ati turabirambiwe, n'ibyo mwakoze kera tuzabibabaza. ngira ngo ushaka kubivamo rero yabivamo kare rwose, kuko hari igihe uzifuza kubivamo byange, kuko nawe uzegera bazakubwira ati uzanywe nuko birangiye hariya mbere bose bari ikiganiro naba ntangiye ikindi, reka nsezere. murakoze cyane, urakoze Mwemayire. Bwana Sekidende nawe amasegonda yawe wayakoresha. Umukecuru wavuze ati iyi myaka yose naririye ndimara, nta wigeze anaza kumfasha, nta wigeze anareba anatekereza ko mbaho nuko mbaho. Ati kandi nyamara birirwaga basahura bavuga ngo barimo baraduteza imbere, ngo barafasha abacikacumu. Ati none amafaranga abanyamerika abantu abo batazi ne yavuye ndayabonye. Ati ngewe nta n'ibipfusha nzabaho, ati nzabareba gusa. Nubwo yavuze ati nzabareba, nicyo nasaba ko abanyarwanda bari mu Rwanda batanga amafaranga barimo bigura, bababwira ngo nutayatanga ntuzabona akurikiraho nayo azarorere. Murebe, wimuvugisha, murebe mu maso, murebane mu maso, umubaze icyo yakumariye ayo mafaranga kwaka, icyo ajya kuyamaza, ajya kuyamaza iki? Arimo arakwaka amafaranga ngo ajya kugura icyuma cyo kuza kugusogota. Yagusogotaga nta mafaranga, n'ubundi yaza akaza kukamura akajya kugusogota. None arimo arakubwira bakuzane bagwaye amafaranga yo kugira ngo ubashe kugerageza kongera kubaho, aje kuyakwambara kugira ngo ajye kugura ikindi cyuma aze yongera gusogota. Nibyo nabwira abantu batwumva, muhagarare murebane, turebane n'ako gatsiko mu maso, tubarebe mu maso, tubabwire nabo batinyuka baturebe mu maso, ntabwo tuzongera kubatinya. Ngo impyisi iyo ishatse gukuruma ukayireba ntabwo iyo ikikurumye, ariko iyo uhindukiye gatoya kibundi iragitwara. Dukomeze, inzira ni ndende, ariko turimo turasatira aho tugomba kugera. murakoze cyane, ndabashimiye mwese rero. Ahasigaye mugire weekend nziza. Bwana Jean Paul wanyemerera amasegonda nk'atanu, hari message mfite ushaka gutanga. Yego. Winyemereye ndagira ngo mbwire abantu batangiye kutubwira ko inkotanyi ari abavandimwe, ko ibyo bintu byamaganye. Ntabwo ndi umuvandimwe w'inkotanyi, ntihazagire uwo nzongera kubyumvana, kandi muzafashe kwamagana akoze. Urakoze cyane, urakoze Tarisisi. Inkotanyi buriya gihe navuga ko hari inkotanyi nazo zirimo ibyiciro bibiri. Harimo ababi, hakabamo n'abeza batari babi, bafashije abantu gutoroka, bafashije abantu kuburira abandi, bagiye bakora ibintu byiza umuntu yabashimira. Ntabwo ari zose burya inkotanyi, hari imbi butwi, ari nazo zikoresha izindi, ariko hari n'abandi bifuza impinduka. Gusa njya nibuka ikintu kimwe uriya Major Frank ajya avuga ati
mutandukanye inyenzi n'inkotanyi. Inyenzi n'inkotanyi ni ibintu bibiri bitandukanye, abantu nabwo ubwo ibyo n'indi deba twazagarukaho, ariko urakoze komunika yawe yumvikanye rwose.